Ushobora kuba uzi inkuru ya Sodoma na Gomora muri Bibiliya, cyangwa se utarayumva na rimwe. Mureke tuyisangire. Ba bagabo bahaguruka berekeza amaso kuri Sodoma, Aburahamu ajyana nabo abaherekeje. Uhoraho aravuga ati: "Ese nahisha Aburahamu icyo ngiye gukora, kandi Aburahamu azaba umuryango munini unakomeye, maze amahanga yose y'isi akazamuhererwamo umugisha? Kuko rero namutoye kugira ngo azatoze abana be n'abo mu nzu ye kuzakomeza inzira y'Uhoraho, bakurikiza ubutabera n'ubutungane amaze gusaza, bityo Uhoraho azabone kurangiriza Aburahamu icyo yamusezeranyije." Hanyuma Uhoraho ati: "Induru iterwa na Sodoma na Gomora imaze kuba ndende, n'icyaha cyabo kirakabije. Ngiye kumanuka ndebe niba iby'induru yangezeho ariko babigenjeje koko. Niba atari byo kandi nabyo mbimenye." Ba bagabo bagenda berekeje i Sodoma, Aburahamu we akomeza guhagarara imbere y'Uhoraho. Aburahamu aramwegera ati: "Koko ugiye kwica intungane hamwe n'umunyabyaha? Hari n'aho wenda haboneka abantu 50 mu mujyi. Ubwo se koko warimbura uriya mujyi? Wababarira hariya hantu ugiriye izo ntungane 50? Uramenye ntukabigenze utyo ngo wice umunyabyaha hamwe n'intungane. Intungane zaba zipfuye urw'abagome. Ntibikabeho! Ucira imanza isi yose ntakarenganye?" Uhoraho ati: "Ninsanga muri Sodoma hari intungane 50, nzahagirira imbabazi, nzahasonera kubera izo ntungane 50." Aburahamu ati: "Nge mukungugu jyewe w'ivu nongeye kuvugisha databuja. Za ntungane 50 nihaburaho 5, bizatuma usenya uriya mujyi wose?" Uhoraho ati: "Nimasanga intungane 45, sinzahasenya." Aburahamu ati: "Ahari wenda haboneka 40." Uhoraho ati: "Sinzawusenya ngiriye abo 40." Aburahamu ati: "Databuja ntarakare, nongeye kubaza, ahari wenda haboneka 30." Uhoraho ati: "Sinzawusenya ninkusangamo 30." Aburahamu ati: "Nongeye kwiyemeza kubaza databuja, ahari wenda haboneka 20." Uhoraho ati: "Sinzawusenya nihaboneka 20." Aburahamu ati: "Databuja ntarakare, reka noneho mvuge ubwa nyuma, ahari wenda haboneka 10 gusa." Uhoraho ati: "Sinzawusenya ngiriye aba 10." Uhoraho ngo arangize kuvugana na Aburahamu, aragenda, maze Aburahamu asubira iwe. Ba bamarayika uko ari babiri bagera i Sodomu nimugoroba. Loti yari yicaye ku irembo ry'umujyi. Loti ngo ababone, arahaguruka, arabasanganira, arapfukama, yubika umutwe ku butaka. Nuko aravuga ati: "Ndabinginze ba databuja, nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu, mwoge ibirenge, murare, maze ejo muzazinduke mukomeza urugendo rwanyu." Baramubwira bati: "Oya, turarara hariya ku irembo." Arakomeza arabahata, baremera, bajya iwe, binjira mu nzu, abategurira ibyo kurya, abatekeshereza utugati tudasembuye, bararya. Babaye batararyama, baterwa n'abagabo bo muri uwo mujyi Sodoma, kuva ku muto kugeza ku musaza, mbese abaturage bose, inzu barayigota. Nuko bahamagara Loti bati: "Abo bagabo baje iwawe iri joro bari hehe? Batuzanire tubishimisheho." Loti arasohoka, asiga akinze, arababwira ati: "Bavandimwe, ndabibasabye mwikora ishyano. Dore mfite abakobwa babiri b'isugi, ngiye ahubwo kuba aribo mbaha, mubakoresha icyo mushaka. Nabo bari abagabo, ntimugire icyo mubatwara, kuko ari abashyitsi banjye." Baramusubiza bati: "Ushigirayo." Barabwirana bati: "Uyu nguyu asohokeye ino vuba, none dore arigira umucamanza. Turaza kukugirira nabi kurusha uko twari kuyigirira abo bantu." Loti baramuhirika, begera urugi ngo barumene, ariko ba bagabo babiri bakingira Loti amaboko yabo, bamugarura mu nzu, barafunga. Naho ya mbaga yari ihagaze ku muryango w'inzu babahuma amaso, kuva ku muto kugeza ku mukuru, ntibashobora kumenya aho umuryango uherereye. Abo bagabo babaza Loti bati: "Hari abandi bantu bawe bari hano? Hari umukwe, hari umuhungu cyangwa abakobwa bawe? Abo ufite mu nzu bose ubahakure, tugiye kuharimbura, kuko induru iterwa na Sodoma ari ndende imbere y'Uhoraho." None yatwohereje ngo tubarimbure. Loti niko gusohoka, abwira abakwe be yari kuzashyingira abakobwa be, ati: "Nimuhaguruke muve aho hantu, kuko Uhoraho agiye kuhasenya." Ariko abakwe be bakabona ari amashyengo. Umuseke ukebye, abamarayika batota Loti bati: "Haguruka n'umugore wawe n'abakobwa bawe babiri bari hano, kugira ngo ejo mutazavaho muzira ibyaha by'uyu mujyi." Agishidikanya, abamarayika bafata ukuboko, we n'umugore we n'abakobwa be uko ari babiri, nuko barabasohokana, kuko Uhoraho yari yamugiriye impuhwe. Babagejeje hanze, baramubwira bati: "Kiza amagara yawe, nturebe inyuma nugira aho uhagarara muri kiriya kibaya cyose, uhungire mu misozi udapfa." Loti arababwira ati: "Oya Nyagasani, dore njyewe umugaragu wawe nagize ubutoni mu maso yawe, kandi wangiriye neza ikomeye ukiza amagara yanjye, ariko sinashobora guhunga ngo ngere kuri uriya musozi icyo cyago kitaramfata ngo mve. Dore kariya kadugudu ureba kari hafi bihagije kugira ngo nkageremo. Ni kanzinya cyane, reka bari ko mungiramo maze mbeho." Undi ati: "Nongeye kukugirira ubuntu, sinsenya kariya kadugudu uvuze. Ngaho rero ihute uhungireyo, kuko ntacyo nshobora gukora utaragerayo." Nicyo cyatumye ako kadugudu bakita Sowari, aribyo kuvuga kanzinya. Izuba ryarashe Loti ageze i Sowari. Nuko Uhoraho agusha kuri Sodoma na Gomora imvura y'umuriro uvanze n'ubumara biturutse ku ijuru no kuri Uhoraho, atsemba iyo mijyi yombi n'ikibaya cyose, atsemba abaturage b'iyo mijyi n'ibimera byose byo ku butaka bitarakongoka. Umugore wa Loti aza kureba inyuma, ahita ahinduka igishyinga cy'umunyu. Aburahamu azindukira aho yari ahagaze imbere y'Uhoraho, yerekeza amaso kuri Sodoma na Gomora, kuri cya kibaya, abona umwotsi ucucumuka mu butaka nk'uva mu itanura. Nguko rero uko Imana yibutse Aburahamu, ikavana Loti mu byago igihe irimbuye imijyi y'akarere ka Loti yari atuyemo. Loti azamuka ava i Sowari, ajya gutura mu misozi yirengeye, ajyana n'abakobwa be babiri. Yatinye rero gutura i Sowari, ahubwo yiturira mu buvumo, we n'abakobwa be uko ari babiri. Umukuru aza kubwira umuto ati: "Data arashaje, kandi mu gihugu cyose ntaho tuzabona umugabo ngo aturongore nk'uko uko bigenda ahandi hose. Ngwino tunyweshe data divayi maze turyamane, kugira ngo dutume data asiga imbuto." Iryo joro baterega se divayi, umukuru ararana na se. Se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamiye n'igihe yabyukiye. Bukeye umukuru abwira umuto ati: "Dore ejo nararanye na data, twongere iri joro tumutereke divayi, uze uryamane nawe, bityo tuzaba dutumye data asiga imbuto." Iryo joro nanone batereka se divayi, umuto arahaguruka ajya kurarana nawe. Se ntiyabimenya, ntiyamenya igihe umukobwa yaryamiye n'igihe yabyukiye. Abakobwa ba Loti basama inda batyo bazitewe na se. Umukuru abyara umuhungu, amwita Mowabu, niwe sekuru w'Abamowabu bakiriho na n'ubu. Umuto we abyara umuhungu, amwita izina rya Benihami, niwe sekuru w'Abahamoni bakiriho n'ubu. Ngibyo ibyo kurimbuka, ngiyo kandi inkuru ya Loti ndetse n'abakobwa be. Turagusaba gukora subscribe kugira ngo tubashe kugira imbaraga zo gukora ibindi biganiro, kandi ndagushimiye cyane wowe wabashije kuyikora. Duhure ubutaha.